Trent nawe uzirikana aho wavuye, kuko ntabwo uri uwo mu mujyi, wavukiye mu cyaro nkatwe twese. Ntabwo ari njye. Uyu munsi Liverpool ikaba ikugejeje ku rwego wakinira ikipe ya mbere ku isi, ukaba wumva wamanuka ubabariye ukagenda nta kintu uyisigiye. Ntibigize icyaha. Bigize icyaha, ibyo babyita uburiganya. Icyo ni icyaha cy'uburiganya. Trent, waba uriganyije Liverpool. Yaba yirima. Kubita amasezerano hariya, Real guha agaciro, ikugura miliyoni 50. 50. Ugende. Ntabwo yaba ikimuguze. 50 se ni kwanza? Ngaho mva imyaka 26. Yarewe, 26 se ari kugendera ku kabando, harakumubonanye. Real ngo Nyine wenda none mba narivuze makeya, mumbabarire. Ibyo Ariko ibyo, Benjamin, reka ngubwire ukuntu Real ibikora. Perez Ariko Perez nanjye se inkuru ya Trent ava muri Liverpool ku buntu sinzayivuge pe. Perez, uwo ni umuco. Izaba ibabaje Uwo ni cyane. umuco. Yarahamagaye muri Bayern, arababwira ati: "Ko mfite 40 kuri Alphonso Davies, ko asigaranye umwaka umwe, muraya?" Urabyibuka dewu ko Ubu Real Real yatanze bid Ubu Real muri Bayern Dominique. Real nyuma yo kubona Rudiger ku buntu na Mbappe, ishaka kongeraho Trent na Alphonso Davies. Ku buntu wowe koko. Ko yavuze se ko ibuguze Lukeba cyangwa Hato, igategereza Saliba 2027. Ariko none oya, nabo bayamagane nk'uko bamaganye umupira w'Abarabu. Arya.